Ikaze nshuti bakunzi b'ikiganiro Nezerwa TV show aho mu kigezweho nange Jihad mu kiganiro cyacu twibanda ku myidagaduro ubukungu ndetse n'iterambere ry'igihugu yewe tutibagiwe n'udukoryo ikiganiro cyacu cy'uyu munsi rero turibanda ku makuru agiye atandukanye ariko hari umuntu mwari mwarabuze sibyo umuntu witwa Ganza Ganza ngira ngo bamwe na bamwe mugiye mu munsi abatamuzi rero uyu munsi twabazaniye amakuru ye ngira ngo mwari muzi yuko kubera ari umuhanga yandikira abahanzi benshi bahano mu gihugu cyacu ndetse yandikiye Every iriya ndirimbo ye nk'uko njya mbirota ni Ganza wayanditse ubu rero yagarutse mu ndirimbo ye nshya kandi nziza cyane yitwa Bimbiri ni indirimbo nziza cyane nyarukira kuri YouTube rero wumve iyo ndirimbo ya Ganza ndetse Ganza rwose tubonereho nka Nezerwa TV show kuguha ikaze kandi abakunzi bawe bari barakubuze bajya bavuga rero simbizi nimba usoma Bibiliya cyangwa uyisomerwa cyangwa aba warayumvise ngo turi umunyu w'isi ese ngo umunyu nukayuka uzaryoshywa n'iki Nguretse kujugunywa hanze ngo abantu bakawukandaje nibyo byabaye rero kuri Tebo bose babiri pole sana kuri Tebo kabisa amakuru yaravuzwe yaracicikanye ariko nta kundi ariko se mbaze ikibazo umuntu nakora amakosa ni mpaka bakwirukane n'ibyawe byose koko oya kabisa mugerageze mutange imbabazi bajya bavuga ngo gusaba imbabazi ni ubutwari bukomeye no kuzitanga kandi ni ubundi butwari Tebo rero gira intambwe yo kujya gusaba imbabazi kuko urababaye ariko abakunzi bawe rwose cyane cyane abakunzi ba Tebo bose babireba mbifurije umwaka mwiza kugira ngo munamukomereho kuko ni byiza cyane kuko Tebo afite indirimbo nziza kuko agiye kugezana n'ubuzira cyane muri telefone yanjye ntabwo nazikura kuko afite indirimbo nziza kigerageza si karana n'izindi nyinshi cyane zitandukanye ubu tuvuge n'umukristo najya gushima imana mu rusengero ntago azahaguka ngo aririmbe iriya ndirimbo tugizane ukuri ntacyo ariko buriya uko iminsi igenda yicuma imbabazi zizatangwa ariko barabaguteje mana ariko pole sana kabisa kandi turagukunda cyane kugira ngo kuko kandi ntibiza Tebo wumva ntibizatume utongera guhanga indirimbo kandi nziza cyane biriya ni ibintu bisanzwe sibibaho se mwebwe ntabwo mubizi ariko hari abantu bibaho bikaba bitunguranye yes dushimire rero first call ban ni first call bar turi kumwe nayo aho ushobora kuhaza ukaharebera umupira utuje n'ahantu hatuje cyane hano ku gisozi ushobora kuza ukaruhukira ukareba umupira ufata n'icyo kunywa dukomeza gushimira Bralirwa iyo yatuzaniye ikinyobwa cyitwa Hola Uri Fresh ni ikinyobwa cyiza cyane Primus ndetse na Citro kugira ngo noneho murabizi ko batuzanira udushya uko bwije n'uko bukeye ariko noneho ikinyobwa batuzaniye ni danje kiraryoshye cyane ikindi noneho murabizi ko mu kiganiro cyacu tubagezaho inyurabwenge inyurabwenge kurikira rero inyurabwenge yacu uyu munsi ni ukuvuga umwaka mushya ndetse n'ibishya uhindura ibitagenda neza hariho abantu bajya bitinya ntibigirire icyizere ukumva bariyanze ukabona bariyanze nabo nawe ubwawe wabareba ukabona koko ni abantu biyanze gute ni gute ushobora kwiyanga ukajya gukunda undi kwanza kugira ngo umuntu agukunde banza wikunde wowe ugirire icyizere noneho numara kwikunda nibwo uziyitaho noneho n'umuntu akabona yuko koko witayeho akabona hahera agira ate akubaha ndetse ukabona ni byiza cyane yes harimo abantu batazabibona neza bakavuga bati noneho yatangiye kwiyemera ariko rwose iyubahe wikunde wiyiteho wigirire icyizere cy'ejo hazaza nibwo umuntu azakubona akakubaha kuzaba nawe ubwawe wageze gute wiyubashye munyemere rero dushimire Bike ngira ngo murabizi ni karamu yandika neza cyane ntabwo igibira niyo nkoresha buriya mu buzima bwanjye Bike
noneho ubu batuzaniye new big igihe cy'amasomo rero cyageze abanyeshuri mugiye gusubira ku masomo babyeje nawe munyeshuri wenda wigurira ibikoresho sibyo koresha big jya muri butike iyo ariyo yose ubake big barayiguha kandi ku giciro cyiza ni karamu nziza rero uko wayitwara uko ariko kose ntabwo ishobora kurira hari igihe hari umunyeshuri ushobora gusanga yambuza imyenda ugasanga ikaramu ibirira ku mwenda ariko ni ikaramu nziza cyane bariyo ukoresha yemwe n'abantu mwese mufite n'ahantu muhurira n'ikaramu sibyo koresha ikaramu yitwa bike ni ikaramu nziza cyane dukomeze dushimira rero abakunzi bacu banezerwa TV show n'uwa mudukurikiye mu makuru agiye atandukanye munyemere dushimire Tekino noneho Tekino yatuzaniye Spark telefone nziza cyane ifotora neza cyane ukagira ngo uri burayi nyarukire rero ahantu hose bacururiza Tekino aho Tekino iri ahari hose hano mu gihugu cyacu ubake telefone yose wumva ushaka kuko Tekino ifite amatelefone meza cyane kandi akomeye kandi abika n'umuriro kugira ngo bamwe mubabashije kugura ibicuruzwa bya Tekino mumaze kumenya ibyiza byabyo rero mukomeze mugane Tekino kuko ni indashyikirwa twongereho rero no kubashimira nshuti bakunze ikiganiro cyacu tubararikira kuzakurikira ikiganiro cy'ubutaha dushimira mwebwe mwese abakunzi bacu mwese abantu bari ari ndashimira abambasaderi bacu bari Las Vegas kabisa narakoze cyane kuko mugeza abantu benshi iki kiganiro mwatubwiye ko mugikunda hariho la hanunu uri Las Vegas ndetse na Sebungu Eric mu kiganiro cyacu rwose ndabizi neza yuko mwa mugikurikiye ndetse n'abandi aho mwa muri mu bice bigiye bitandukanye reka tubashimire rero kuko twabanye namwe mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi tuboneraho n'umwanya wo kubararikira kuzakurikira ikiganiro cyacu cy'ubutaha mwari kumwe nanjye Jihad bifuje gukomeza kugira ibihe byiza ndetse n'umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2018 twageze muri Vision 2020 neza bundi yazi.